Imana ishimwe ubu mbona muri kunsubiza, ndizera ko muri kunyumva. Reka dushime Imana cyane iduhaye umugisha wo kugira ngo tugere muri iyi sabato, kandi twari dutangiye nimugoroba, kandi Imana ikaba iduhaye uburyo bwo kwiga ijambo ry'Imana. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Mushiki wacu watubanjirije yakoze, Imana imuhe umugisha, kandi ndizera ko n'ubundi Imana igiye kuduhera umugisha mu ijambo ryayo tugiye kwiga muri uyu mwanya. Ntabwo ndi butinde ngira ngo benshi twari turi kumwe na nimugoroba. Muri uyu mwanya tugiye kwigana icyigisho gifite uyu mutwe w'amagambo uvuga guhamagara kw'Imana. Nicyo cyigisho tugiye kwigana, kandi nk'uko mwari mubibonye na nimugoroba, igihe twigaga icyo twize nimugoroba, ndifuza yuko twazajya tubanza kureba icyo Bibiliya ivuga ku ngingo runaka, hanyuma twamara kureba icyo Bibiliya ivuga ukabona gukurikizaho ibihamya by'umwuka w'ubuhanuzi. Ntabwo ari ukubera ko ibyo bintu bifite wenda uburemere butandukanye ngo kimwe kiba kivuga ukuri ikindi kitavuga ukuri, oya, ahubwo turi kubikora nk'uko ijambo ry'Imana ryabituyoboyemo. Igihe Yesaya 8:20 habivugaga haravuze ngo nimusange amategeko y'Imana n'ibiyihamya. Ibihamya biza guhamya iby'amategeko y'Imana yavuze. Abantu duheruka kwigana mu byigisho twigana ku ishuri ry'abahanuzi, murabyibuka, duheruka kwiga twabonye neza mu magambo twiganye, igihe cyose ugiye kwigisha abantu amahame ugiye kubigisha no kubasobanurira, ukaba udashobora kuyasobanuza Bibiliya ufite ibihamya byonyine, ibyo bintu byihorera ubanze nawe ubyiga muri Bibiliya, ubone nawe kubyigisha abandi. Kubera ko usanga abantu benshi, kimwe mu bintu biterana abantu ingorane, kuko ntabwo arijye mbivuze, ahubwo ibyanditswe bitubwira, Ntehemiya nawe yagiye ahangana cyane n'abantu mu gihe cye, bakoreshaga ibihamya by'umwuka w'ubuhanuzi bakabivugisha icyo atashatse ubutumwa birimo, kandi bakabikoresha ku bw'impamvu zabo. Niyo mpamvu ibyanditswe byera bitugaragariza neza yuko ibihamya bigomba guhamya amategeko y'Imana avuga, kandi n'ubundi birahuza. Iyo umuntu agiye muri uwo murongo bimuba byiza, ntabwo bimugora. Niyo mpamvu rero n'ubu ngubu turi bukoreshe, tuzatubanze buri kintu cyose uko Bibiliya kivuga, noneho ibintu by'umwuka w'ubuhanuzi bizajya bidufasha kubisobanukirwa mu buryo bwagutse. Ntabwo ari uko bihanganye, ntabwo ari ukubera ko bivuguruzanya, ahubwo bituma bitarimo ingorane mu mitwe yacu nk'uko benshi bijya bibagendekera. Rero ngira ntibasubiriremo, niba ugiye kwigisha umuntu wo kurya inyama atari byiza, ukaba utabizi muri Bibiliya, banza ubishake muri Bibiliya. Niba ubizi gusa mu mazi igihe gito no muri regero zima n'umunama kumira n'icyo kurya, ubyiwure, banza ubishake muri Bibiliya. Niba ibyo kwikingiza udashobora kubibona muri Bibiliya, mubwira abantu ikibazo bifite muri Bibiliya, byihore, ubanze ubishake muri Bibiliya. Ibyo wenda ntabwo ndi bubigarukeho cyane, twatanze ingero twagize mu buryo buhagije, kuko ibyo by'abantu tuvuga nicyo kivuga kwiga no kwigisha Bibiliya, ibyo twarabibonye muri Bibiliya. Ubwo rero n'ubu ngubu nibyo hamwe tugiye gukurikiza, kandi nk'uko twari tubibonye nimugoroba Imana iradufasha. Muvandimwe yadusengeye Tito, natangire twiga icyo tugiye kwiga cyitwa guhamagara kw'Imana. Muri iki cyigisho tugiye kurebera hamwe uburyo Imana yagiye ihamagara abantu b'umwihariko nk'ubwoko bwayo, ikabaha inshingano, ikabahagarika mu mwanya wo kwihagararira, kandi igihe batannye ikabacira urubanza. Murabyibuka no ku itorero rya Laodikiya, Yesu yagaragaje urukundo dukunda rwinshi muri aya magambo avuga ngo nabo nkunda bose ndabacyanga bahana ibihano, nuko rero gira umwete wihana. Kandi mu bintu tugiye kureba, guhamagara Imana igihe ihamagara abantu ibahamagaza amahame yo gukiranuka kwayo. N'igihe abo bantu batandukira ayo mahame yo gukiranuka, ayo mahame yo gukiranuka n'Imana ishingiraho ibacira urubanza. N'igihe byagendaga biba ngombwa ko bamwe basimburwa n'abandi,
ntabwo Imana yigeraga isimbura ihindura urufatiro, ntiyigeraga ihindura uburyo bw'imikorere, ntiyigeraga ihindura amahame yayo, kubera ko abantu bamwe babaga babyanze Imana ihamagaraga abandi babasimbura, ariko urufatiro rugakomeza ari rwa rundi. Ikindi kintu mbararikira cy'ingenzi cyane, nababwiye ko Imana yaduhaye umugisha mu ishuri ry'abantu turi kwigisha, twitwa kwigisha Bibiliya. Reka mbabwire ikintu cyiza cya Bibiliya, mbabwire abandi banga abantu batajya bakunda kubibonamo. Abantu benshi biga Bibiliya nk'inyandiko, nka texte, bari bubonemo nyine amahame runaka bakayareba nyine bakayabonamo kandi koko nibyo. Ariko ngiye kubabwira ikindi kintu abantu mutajya muha agaciro cyane muri Bibiliya. Buriya muri Bibiliya iyo Imana yemeye ko handikwamo imibereho ya Daniyeli, akandikwamo imibereho ya Yosefu, akandikwamo imibereho ya Yesu n'intumwa n'abandi, Imana ibitweretse uko iyo umuntu ageze muri situasiyo runaka yakwitwara, ibyo bintu ku ruhande rumwe bikemerwa n'Imana, cyangwa umuntu yakwitwara yaba yitwaye atyo Imana ntimwemere. Ibyo bintu nabyo ni umucyo Imana iba yaraduhaye. Reka turebe rero icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Ngiye gusoma isomo riri mu Baroma igice cya 11 umurongo wa mbere kugeza ku gatanu n'umurongo wa 19 kugeza ku wa 20, handitswe ngo: nuko ndabaza nti, nibuka umutwe w'amagambo ejo nubwo ntawanditse, uvuga yuko Abisirayeli batubereye akabarore. Nuko ndabaza nti, mbese Imana yaciye ubwoko bwayo? Reka da, kuko nanjye ndi Umwisirayeli wo mu rubyaro rwa Aburahamu wo mu muryango wa Benyamini. Imana ntiyaciye ubwoko bwayo yamenye kera. Muzi ibyo ibyanditswe bivuga kuri Eliya, uburyo yivovotiye Abisirayeli barega ku Mana ati: mwami bishe abahanuzi bawe basenya n'ibicano byawe, nanjye nsigaye jyenyine kandi barashaka kunyica. Mbese Imana yamushubije iki? Yaramushubije iti: nisigarije abantu 70,000 batarapfukamira abari. Nuko rero uko niko bikimeze no muri iki gihe, hariho abantu bakeya basigaye batoranijwe kubw'ubuntu. Ariko hari wavuga uti amashami yahwanyuriwe kugira ngo nterweho. Ni koko kutizera niko kwayahwanyuje, none nawe kwizera heyeho, ntukibone ahubwo utinye. Imana ihabwa icyubahiro. Kimwe mu bintu binezeza bwa Bibiliya, nta bintu bijya bibaho ngo biba ari inzaduka. No mu ntambara zabanje, no mu bagenzi batubanjirije muri iyi nzira, baba barahuye n'ibyo duhura nabyo, Imana ikagira umurongo ibereka. Nubwo turi buze kuza kubireba hepfo, biragaragara neza yuko Pawulo mu gihe cye yandikaga amagambo yandikira Abaroma, itorero ry'Imana i Roma, biragaragara neza ko hariho ikibazo kandi ko murabyibuka kihangana hagati y'abanyamahanga bizeye Yesu n'Abisirayeli. Ariko ku rundi ruhande, no mu Bisirayeli barizeye Yesu n'abandi bakomeje kugumana imihango n'imigenzo bya Gifarisayo. Ariko nk'uko nabibabwiye, kubera ko Imana yo ihamagaza abantu gukiranuka, iba yifuza yuko abantu bayo bose ayo mahame ariyo bakomeza gushikamaho akabayobora. Niyo mpamvu Pawulo yakomeje avuga ati: ahari wavuga uti amashami yahwanyuriwe kugira ngo nterweho, niko ko kutizera niko kwayahwanyuje, none nawe kwizera niko kuguteye, ntukibone ahubwo utinye. Turaza kureba ibintu bikomeye cyane. Imana ntabwo yita ku cyubahiro cy'abantu cyangwa ngo irobanure ku butoni, ahubwo ibyanditswe byera amahame y'ubutungane bw'Imana nk'uko Imana iba yaragiye yaduhishurira, igihe cyose abantu bayirengagije niyo ihamagaye abandi iyindi nshingano cyangwa se ngo ibashyiremo undi murongo, Imana yo ntihinduka, abo nabo bagomba kugendera kuri wa murongo. Reka turebe wenda kuko hari byinshi Bibiliya iri buze kubihishurira. Imana itoranya abantu ishingiye ku mahame yo gukiranuka, kandi niyikoresha ibacira urubanza. Ntabwo Imana irobanura ku butoni, kandi ntiyita ku cyubahiro cy'umuntu nk'uko biri mu Bibiliya kwa kabiri igice cya 10 umurongo wa 17 kugeza ku murongo wa 18. Reka dusuzume ihame muri Bibiliya, tugiye kureba igihe Imana yatoranyaga Aburahamu. Hari igihe abantu batekereza yuko niyo batekereje ku ishyanga ry'Abayuda, bakavuga ko wenda bari abantu b'umwihariko mu bwoko bw'Imana, ariko uwo mwihariko bo bakavuga ko ari ukuntu Imana yabakunze imeze nk'ikoresheje kurobanura ku butoni gusumba abandi.
ariko amahame yo gukiranuka Imana yahereyeho itoranya umuntu cyangwa itoranya ishyanga cyangwa itoranya umuryango ibyo bintu Imana yabishyize imbere y'abantu bose n'ikimenya imenyi n'undi muntu utaba muri ubu bwoko utaba muri uwo muryango iyo yakurikizaga ayo mahame Imana yaramwemeraga akabona imigisha nk'iy'abandi n'iyo bwoko bwayo bubona murabyibuka umutambyi w'imidiyani sebukwe wa Mose yari umutambyi w'imidiyani wubahaga Imana reka nagire nyinshi tujya amahame reka turebe ibyo amahame Imana yabitubwira biduhishurira itangiriro igice cya 26 umurongo wa mbere kugeza kwa gatanu Imana igiye kukubwira impamvu yatoranyije Aburahamu n'ukuntu Aburahamu yitwaye muri uko gutoranywa kwe Imana igiye kutubwira ibyo bintu mu magambo yavuganye n'umuhungu wa Aburahamu Isaka inzara itera muri icyo gihugu itari yateraga mbere Aburahamu akiriho Isaka gigera ari kwa Bimeleki umwami wa Filisitiya Uwiteka aramubonekera aramubwira ati ntumanuke ngo ujye muri Egiputa uzature mu gihugu nzakubwira suhukira muri iki gihugu nanjye nzabana nawe nguhe umugisha kuko wowe n'urubyaro rwawe nzabaha ibi bihugu byose kandi nzakomeza indahiro narahiye Aburahamu so kandi nzagwiza urubyaro rwawe ruhane n'inyenyeri zo mu ijuru kandi nzaha urubyaro rwawe ibihugu byose kandi mu rubyaro rwawe niho amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha umva umurongo wa gatanu kuko Aburahamu yanyumviraga akitondera ibyo namwihanangirije n'ibyo nategetse n'amategeko yanjye nandikishije nayo navuze Mana ibwiye Isaka imiterere y'uko Aburahamu yabagaho Aburahamu yahisemo kwibara ku bintu by'Imana Imana nayo ihamya isezerano ryayo n'ihamagara rya kuri Aburahamu ikurikirana n'umwana we ibyanditswe tubwiye ngo kuko Aburahamu yanyumviraga kitondera ibyo namwihanangirije n'ibyo nategetse n'amategeko yanjye nandikire nayo navuze kugira ngo mwumve neza yuko aya mahame ari yaremereye kurenza kuvuga ngo Imana yahamagaye Aburahamu igihe Abisirayeli bari bamaze gutakoga uyu murongo bamaze kuho bakimika undi mwami utari Imana bakimika Satani Yesu yageraga ku isi yabonye bari kwirata cyane izina rya Aburahamu sekuruza bakomokaho hanyuma Yesu arababwira muri Yohani 8 arababwira ati mukomoka kuri so Satani arabahimiriza ngo iyo muza kuba abana ba Aburahamu koko muba mugenje nk'uko Aburahamu nawe yagenzaga rebe iki kintu mwibuke nsanganya amatsiko y'amateraniro menye yuko abiringira kwizera aribo bana ba Aburahamu rero igihe Imana ihamagaraga Aburahamu mu byumve ntabwo yari itanze umwihariko umuntu yakwikoreramo ibyo yishakiye ngo nuko akomoka kuri Aburahamu aya mahame muyiteho kuko nababwiye ikintu amahame y'Imana ntahinduka kuva kera igihe duhereye kugeza kuri isazemo turaza kuyigeraho uyu niwo murongo w'Imana mutekereze ko abantu bakomaga kuri Aburahamu ku mubiri babifitiye ibihamya bafite inyandiko zibivuga Yesu yarabasanzaraga ngo mwebwe komoka kuri Satani kubera iki isezerano Imana yagiranye na Aburahamu kuyoboka Aburahamu kw'Imana n'umurongo yemeye kugenderaho bari bahitaye yego reka turi gukora mu muryango wa Lewi no Aroni no gucibwa kwabo ngiye kubireba reka dusome muri Maraki cya kabiri umurongo wa mbere kugeza ku wa cyenda Maraki igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza ku wa cyenda bene Lewi baca mu isezerano Imana yasezeranye nabo nibutse gatoya amateka y'abayeho ku muryango Imana itoranya umuryango wa Lewi mbibutse kuko biri muri Bibiliya kugira ngo turi buze kuba dusoma aya masomo biraza gufitinga neza mu mitwe yacu ayo magambo y'ibuka murabyibuka ibyo bisere bambuka inyanja itukura ikajya kuri Sinayi Imana ikavugana nabo ikababwira amategeko icumi yayo hanyuma bakongera bagasubira mu ngando zabo bose agasubira aho Uwiteka ari kuhamara iminsi 40 muri iyo minsi Mose ari imbere y'Imana
abisirayeli basanze aroni nawe wari umunyantege mu gufata ibyemezo bishikamye baramubwira ngo nabaremera inyana y'izahabu abikora ntabwo ndi bubitindemo ariko mu bantu bose byagaragaye ko baramije umuryango icyo kigirwamana umuryango warewe wonyine ni utarapfukanye ngo n'icyo kigirwamana hanyuma kubera muri ibyo bintu byose byabaye umuryango warewe ariwo wasigaye ugaragaje yuko unambye ku butungane bwo kuranya Imana y'ukuri Imana yawutoranyije mu buryo bw'umwihariko kugira ngo babe abantu n'ubundi bayobora na gahunda zose zirebana no kuramya Imana n'umurimo w'Imana ni ku mujyango ni ko rewe n'umuryango we batoranyijwe umva amagambo rero yatubwiye muri Marko cya kabiri bone ku murongo wa mbere handitswe ngo bene rewe baca mu isezerano Imana yasezeranye nabo nuko rero mwabatangiye iri tegeko nimwe nditegetse nimwanga kumva mukanga kuryitaho nimuheshe izina ryanjye icyubahiro nzabavuma wa muvumo ndetse n'imigisha yanjye nzayivuma nako maze kuyivuma kuko mutiteye ku itegeko ryanjye yego amagambo wiyiteho ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga dore nzahana imbuto zanyu ari mwe mubinteye kandi nzabasiga amayezi ku maso nayo ibitambo byanyu muzayoranwa nayo ubwo nibwo muzamenya ko ari igihe wategetse iri tegeko nkariboherereza kugira ngo isezerano nasezeranye nawe ridakuka ku Uwiteka Nyiringabo avuga isezerano nasezeranye nawe rya rugingo n'amahoro nabimuhereye kugira ngo anyubahe maze aranyubaha ahindishwa umushyitsi n'izina ryanjye itegeko ry'ukuri ryabaga mu kanwa ke kandi mu minwa ye nta gukerwa kwahumvikanaga yagenderaga nanjye mu mahoro no mu byo gukiranuka yahinduraga benshi bakareka ibyaha ko akanwa k'umutambyi gakwiriye guhamya iby'ubwenge kandi abantu bakwiriye kuba ariyo bashakira amategeko kuko ariwe ntumwa y'Uwiteka Nyiringabo ariko mwebwe murateshutse muyoba inzira mwagushije benshi mu by'amategeko mwishe isezerano ryarewe ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga nanjye nicyo gitumye mbahindura abanyagisuzuguriro bugahinyurwa imbere y'abantu bose kuko mutakomeje inzira zanjye ahubwo mukarobanwa ku butoni mu by'amategeko Imana itoranya umuryango warewe bw'isezerano bagiranye ariko igihe abatambyi ibyo bintu babivagamo reka ne kubivuga mu magambo yanjye reka dusubire mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya kabiri nk'uko muri kubireba kuri screen umurongo wa 27 kugeza ku murongo wa 30 reka mu magambo Uwiteka yavuze igitabo cya mbere cya Samweli igice cya kabiri umurongo wa 27 kugeza ku murongo wa 30 ibi bintu tubyitondere bitega amatwi kandi tubyige cyane kubera ko ijambo ry'Uwiteka riri kutubwira uko Imana ikora handitswe ngo umuhanuzi ahanurira Eli igihano kizamubaho buke haza umuhanuzi w'Imana asanga Eli aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo mbese siniyeretse umuryango wa so bakiri muri Egiputa mu buretwa bw'inzu ya Farawo sinamutoranirije mu miryango yose y'Abisirayeli namugira umutambyi wanjye akajya ku gicirano cyanjye kosereza imibavu akajya yambara ifodi imbere yanjye ubwo ari kuvuga nyine Aroni Imana yamutoranyaga kandi sinahaye umuryango wa so ibitambo byose by'Abisirayeli byokerwe mu muriro none ni iki gituma mutera imigeri ibitambo n'amaturo nategetse kuntambirira mu nzu yanjye kuba abahungu bawe kubandutisha mukitungisha ibyiza byo mu bitambo byose by'ubwoko bwanjye bwa Isirayeli ngo muhondoke nicyo gitumye Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga iti ni ukuri naravuze yuko ab'inzu yawe n'ab'inzu ya so bazajya bagendera imbere yanjye iteka ryose ariko none Uwiteka aravuze ngo ntibikabeho uko abanyubaha ari bo nzubaha ariko abansuzugura bazasuzugurwa muri iki gihe nimukomeza gusoma amagambo yanditswe mu gice cya gatatu cy'igitabo cya kabiri cya Samweli Imana yafashe Samweli ikazajya bariwe inyuzaho ijambo ryayo kandi ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye cyane igihe Imana atoranyaga Samweli kugira ngo abariwe izajya inyuzaho ijambo ryayo ntabwo Samweli yagiye gushinga irindi dini ntabwo Samweli yagiye kurema irindi shyanga ntabwo Samweli yashyizeho iyindi miterere y'ubuyobozi wenda avaneho iby'umuryango kwa Aroni
icyo yakoze yahindutse igikoresho cy'Imana. Hari amagambo turi buze kuza kubona hepfo ngo ni ikintu gikomeye Imana yashyiraho ishyanga ry'Abayuda rya Isirayeli, ikintu gikomeye umuryango wari n'umuryango w'abatambyi wakoraga. Turaza kubibona hepfo kwari ukugira ngo babe nk'abantu Imana ikoresha mu murimo w'ivugabutumwa urebana no gutangariza abantu iby'inama y'agakiza nk'uko yashyirwa mu buturo bwera, kugira ngo umunyabyaha yiyunge n'Imana. Ibyo bintu mubizirikane. Icyo gihe ibonye ko umuryango wa Eli uteshutse kubera ko abanyabyaha bagomba Imana yagombaga gukomeza kurehereza abanyabyaha kuyegurira, ijambo ryayo n'irarika ryayo sigaye ricisha muri Samweli. Nubwo Samweli yari umurewi, kuko Elukana yari umurewi, ariko Samweli ntabwo yakomokaga mu muryango wa Aroni. Reka dusome Ezekiyeli igice cya 34 umurongo wa mbere kugeza kwa 24, ko baratubwira ukuntu Imana ibigenza nyine. Yabungeri yashinze kuyobora umukumbi, iyo bigize nabi bishinyikirije ku mwanya n'icyubahiro Imana yabahaye, bagiye kutubwira ikintu Imana ikora. Ibi bintu mubikurikira mubyitayeho n'amahame muyakurikire. Uyu munsi dufite bene izo ntambara. Abantu barabizi neza ko turi ubwoko bw'Imana, ariko bakibaza bati tubona itoro ry'Imana uyu munsi ryifatanije n'impuzamadini, uyu munsi turaza guhagarara dute? Uyu munsi turaza kubigenza dute? Reka mbabwire ikintu gikomeye cyane mu isomo twasomye haruguru, nagaruka kuri Eliya. Igihe Imana yabwiraga Eliya ikamubwira ngo nisigarije abantu 70,000 batarapfukamira Bali, kandi Denise duhaye ati yatoranyije undi kandi imuvanye mu Barewi, n'ubundi abasigaye bagomba kurangiza imirimo zaturuka SDA. Uko niko kuri. Ariko reka turebe ngo aba bantu barokotse mu gihe cya Ahabu ko natwe uyu munsi ibyari biriho mu gihe cya Nezebeli n'uyu munsi ariko bimeze mu bwoko bw'Imana, numva bwira ngo niko bimeze. Ni ukubera ko ijambo ry'Uwiteka ryabwiye ko muri iyi minsi Imana izohereza umuhanuzi Eliya. Impamvu Imana igomba kohereza umuhanuzi Eliya muri iyi minsi ni uko ikibazo cyari gihari igihe Imana yoherezaga Eliya kwa Ahabu, n'uyu munsi nicyo gihari Eliya agomba guhangana nacyo. Uyu munsi hariho Ahabu uyu munsi, Nezebeli uyu munsi. Abarokotse icyo gihe 70,000 byarokotse gute? Ndababwira bamwe mu bantu namenye babarirwaga muri ibyo 70,000 ni umuryango kwa Elisa. Banditse amagambo mu gitabo cy'abahanuzi n'abami, baranditse ngo kimwe mu bintu byatumye umuryango kwa Elisa urokoka gusenga bari bamaze kubona Isa wa Elisa nk'uwari umutambyi nyine nk'uwari umuyobozi w'urugo rw'Imana yamuhaye. Yamaze kubona Isirayeli yobye kandi atari buyibane nayo, abona umwami n'ibikomangoma n'abatambyi bose bahindukiriye bari, kandi we umutimanama we yahisemo gukomeza kuramya Imana yo mu ijuru. Baranditse ngo yari afite gahunda y'iyobokamana rihamye mu rugo iwe, mu rugo kwa rwabo Elisa ngo hasengerwaga Imana yo mu ijuru. Buriya nubwo habaho gahunda zo ku rusengero, nubwo habaho gahunda zo mu matsinda, umuntu wese udafite bwa mbere niba ari umugabo udafite umurongo uhamye wo gutoza ba mu nzu ye kubaha Imana iyobokamana rye cyo kuyoboka Imana, nta kintu na kimwe kizamubuza kuyoba. Bijya bimbabaza cyane uyu munsi iyo nitegereje intambara abantu zibaho, ukuntu abantu bameze nk'abantu baremye ibigare, ukuntu abantu bameze nk'abantu baremye amashyaka mu matsinda, ku buryo umuntu aba yumva agomba gusobanura ibintu byose by'iyobokamana mu murongo w'imyemerere y'itsinda barizwamo. Ariko dufite igipimo ni Bibiliya n'ijambo ry'Imana, tugaragaza ubushake bw'Imana n'amahame yo gukiranuka kwayo. Ezekiyeli 34, reka dusome duhere ku murongo wa 24. Abungeri ba Isirayeli bahanwa ngo abungeri ba Isirayeli bagenza bate? Mureke mbanze mbaze ikibazo. Nk'uko dusomye umurongo, dusomye umutwe w'amagambo uvuga ngo abungeri ba Isirayeli bahanwa, ni ukuvuga bari bashinzwe umukumbi, abayobozi ba Isirayeli bahanwa.
ninde wabahana abungere bayisere bahanwa ninde wabahana uwiteka ni imana yabahana nibyo kandi ibyo bintu imana izakomeza kubikora ni imana nibyo reka dusome mundi nuko ijambo uwiteka rinzaho riti mwana w'umuntu hanura ibyerekeye ku bungeri ba Isirayeli hanura ubwira mu bungeri uti mwumve ko umwami uwiteka avuga ngo abungeri ba Isirayeli bimenye ubwabo bazabona ishyano mbese abungeri ntibakwiriye kuragira intama aya magambo ndi gusoma mu mbabare muyatega amatwi imana igiye kudusubiza ibibazo abantu benshi bibaza cyane cyane ku birebana n'isano bagomba gukomeza kugirana n'itorero bibaza bateze dukomeza dutange cya cumi n'amatungo wenda n'ibindi by'indi mihango turaza kubigeraho ariko ijambo ry'uwiteka ritubwiye ikintu gikomeye kimwe mu bintu bya mbere imana yari yarategekeye ko abisirayeli bagomba gutangira icya cumi n'amaturo bakagiha abalewi n'umuryango w'abatambyi abo nibo baragiraga umukumbi nibo bagombaga gukoresha ibyo bahawe n'abisirayeli kugira ngo bibatume baragira umukumbi neza none babikoresheje bamenye inyungu zabo ubwabo imana igiye kubigenza gute ko tubisomye ariko byagenze mbese abungeri ntibari bakwiriye kuragira intama ariko mwebwe murya ibinure mukiyambika ubwoya mukabaga izibyibushye ariko ntabwo muragira intama izacitse intege ntimwazisindagije kandi ntabwo mwavuye izari zirwaye n'izavunitse ntimwazunze izatatanijwe ntimwasigaruye kandi ntimwashatse izazimiye ahubwo mwazitegekesheje igitugu n'umwaga dukurikije amagambo dusomye harimo ibibazo harimo izirwaye harimo izavunitse harimo izatataniye hirya no hino harimo izicumbagira none inshingano yo gukemura izo turwaza izo zirwaye yo kugenza neza izicumbagira yo kwita ku zavunitse imana yavuze yuko ibyo bibazo bibarizwa mu mukumbi bishinzwe abungeri b'uwo mukumbi ndagira ngo mumbwire niba abantu mwumvise kuko ugukunda riri gukurikiranya ibintu biraza kudufasha kumva n'urubanza iri buce n'igisubizo iri butanga bwa mbere imana imaze kugira abungeri ba Isirayeli beretse icyaha cyabo biyimenya ubwabo bakoresha iby'ubutunzi imana yagendeye mu murimo w'imana kugira ngo bibyibuhire bahonjoke kwa bisomye bamenye ibibazo by'umukumbi none imana igiye kubigenza gute reka dusome twaratubwiye ngo umukumbi reka mabwirije ikintu by'umwihariko abantu bafite inshingano bavugabutumwa bakuru b'itorero bapasitoro bariya abantu kugira ngo abantu ntabwo badukurikira baradukurikira cyane ibyigisho barabikurikira ariko ndagira ngo mbabwire abantu mwese mufite inshingano abizera kuba babonekamo ibibazo by'intege nke kuko hari ikintu ari kubona n'umuntu nubwo yaba ari umukristo hari abizera dufite bari abana mu by'umwuka no mu gitondo intumwa Pawulo yarabyanditse bitewe n'igihe batangira urugendo n'intambara bafite n'ingorane bafite ni inshingano z'Imana yashinze kuragira umukumbi kubitaho muri uko kubitaho mvuga ntabwo ari ukugira ngo dutange urwitwazo rw'intege nke zabo ahubwo nituberekeze kuri kristo tubarangiraho izo ntege nke n'intege zakirira niba ari n'ibyaha bakoze n'abafite bakoze tubicyahe tubaburire kuko murabyuka Pawulo byandikira Timoteyo uhane uteshe uhugure yo kwihangana kose murongo wa gatanu nuko ziratatana kuko ari nta mwungeri zibirira inyamaswa zose zo mu gasozi kuko zatatanijwe intama zanjye zarotaniye mu misozi yose yo mu mpinga y'umusozi muremure wose ni ukuri intama zanjye zatatanijwe mu isi yose kandi ntawaruhije azishaka habe no kubibaririza nuko rero nimwumve ijambo ry'uwiteka mwabungira imwe ati umwami uwiteka aravuga ngo ndirahiye nuko urubwo intama zanjye zaretswe zikaba iminyago zikaba n'ibyo by'inyamaswa zo mu gasozi kuko ari nta mwungeri kandi abungeri bandi baruhije bazishaka ahubwo abungeri akaba ari bo bimenya ubwabo ntibaragire intama zanjye nuko rero mwabungeri imwe nimwumve ijambo ry'uwiteka ngo kuri kumwami uwiteka avuga ati
dore nibasiye abungeri nzababaza intama zanjye kandi nzababuza kuziragira. Aba bantu bavaga ku nshingano ibyanditswe batubwiye ngo Uwiteka ubwe hagati nzababaza intama zanjye kandi nzababuza kuziragira. Nzababuza kuziragira ibi bintu. Reka mabwire iki kintu, ntihazagira umuntu ubirwanira, ntihazagira umuntu ubirehereza abantu babwira ngo nibamukurikire. Ibi bintu Imana yavuze ubwayo izabyikorera kugira ngo mwumve yuko hari abantu rimwe na rimwe njya numva n'uyu munsi bavuga ngo bashinze amatsinda ngo bari gushyiraho ubuyobozi, ngo bari gushyiraho ukuntu ngo bazajya baka abantu amafaranga, bari gushyiraho ukuntu ngo bazajya babatiza mu matsinda cyangwa bagira gute. Njya kubabwira ukuntu ibi bintu Imana ibikora mu mitima yabo bakamenya ngo Imana iri gukorera, wowe ntabwo wagiye kubahamagarira. Kuko ibyo bintu wabihamagarira tuzajya tubona ko ari uguteka mutwe bukuri. Reka mbibasomere muri Bibiliya nubwo tubite tugaruka kugira ngo turangize iriya mirongo yo muri Ezekiyeli. Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya gatatu umurongo wa 19 kugeza ku murongo wa 21. Ubu ni Samweli nyine tugiye gusubiraho. Samweli arakura, Uwiteka abana nawe, ntiyakunda ko hagira ijambo rye na rimwe, ijambo na rimwe rya Samweli rigwa hasi. Nuko Abisirayeli bose uhereye i Dani ukageza i Berisheba bamenya ko Samweli yahungukiye mu buhanuzi bw'Uwiteka. Ahubwo Uwiteka yongera kumubonekerera i Shilo, kuko yajyaga yiyereka Samweli n'ijambo rye i Shilo, kandi ijambo rya Samweli rigera ku Bisirayeli bose. Mbabaza ikibazo, batubwiye ko Samweli yashinze itsinda akabwira Abisirayeli ko batagomba gusubira i Yerusalemu, ko bagomba kuzabaza mu itsinda rye. Niko dusomye muri Bibiliya. Kibazo Denise abajije hoste cyangwa tu n'abandi iyo gahunda yo gukusanya ibibazo turi busubize nyuma ya saa sita. Kibazo Denise abajije mu cyandi baraza kugisubiza. Ntimufashe abaje mu turi gusoma, turi gusoma igitabo cya mbere cya Samweli cya gatatu umurongo wa 19 kugeza ku wa 21. Ibyanditswe byera mbi mirongo bitubwiye yuko biratubwiye ngo Samweli arakura, Uwiteka abana nawe, ntiyakunda ko hagira ijambo na rimwe rya Samweli rigwa hasi. Nuko Abisirayeli bose uhereye i Dani ukageza i Berisheba mumenya ko Samweli yarahungukiye mu buhanuzi bw'Uwiteka. Nari ndi kubaza ikibazo, ntabwo Samweli yashyizeho indi mikorere mishyashya ngo abwire abantu ati nzongera gusubira kwa Eli burya byararangiye, none nimuze muzajye njye mbahanurire? Ntabwo ariko Samweli yabivuze. Imana ubwayo dusomye mu gitabo cya Ezekiyeli, cy'umuhanuzi Ezekiyeli, Imana ubwayo iravuze iti ubwo mwaretse intama zanjye nzazibabaza. Kuko inshingano Imana yahaye abantu igomba kuyibabaza. Cya kabiri, nzababuza kuziragira. Mwaba muherutse kumva amarira abayobozi bamwe b'amadini bavuga ngo abizera bashize mu nsengero ngo ntabwo bakiza mu nsengero. Nonese mugira ngo abizera ko bazakiza mu nsengero mugira ngo barabuye? Imana yaravuze ngo nzababuza kuziragira. Wowe uzanshikama ku mahame y'Imana, ubwiriza abantu ijambo ry'Imana. Abisirayeli bose bazamenya ko Imana ijambo ryayo rinyuza muri Samweli rinyuza muri Eli wo mu muryango wa Aroni. Kuri hari abantu barwana intambara Imana itapfize. Kuri barwana intambara yo kubwira abantu ngo nibakajye mu rusengero ngo bajye baza mu itsinda ryawe. Ibyo ubwo butumwa nta muntu Imana yigeze iguha. Ndaza kubasobanurira n'ubutumwa Yesu yigishaga. Nta muntu Imana yigeze iguha. Wowe shikama ku rufatwa. Abantu bose bakorana n'Imana. Ibyanditswe byatubwiye ngo bariya bungeri b'abanyaribazo nzabuza kuragira intama zanjye. Kandi abungeri ntabwo bazongera kwimenya ubwabo. Adusoze aya magambo. Nzakiza intama zanjye amenyo yabo ze kubabera ibyo kurya. Hari igihe abantu bajya bashinja ababwiriza ubutumwa barayiki ngo nibabuje abantu gutanga icya cumi n'amaturo ashwi. Imana niyo yabivuze ngo izo ntama izaba ngo nzakiza intama zanjye amenyo yanyu
yewe kujya kubabera ibyo kurya niko nsomye umwami uwiteka aravuga ati doreje by'ubwanjye ngiye kubaririza intama zanjye nzishake ngiye kubabwira ikintu gikaze umuntu wamaze kuva muri iyi krize iriho akayoboka imana kubera uyu murimo imana yakoreye mu mutima we kuko imana avuze ngo by'ubwanjye ngiye gushaka intama zanjye imana ikaba ari warokoye ubugingo bwe ntatera bwo biriya byose wamuzanaho nta bintu ibyo ari byose wahimba ngo umuvane mu byimbo ntabwo kuvuga ngo uri umubwiriza cyangwa ngo uri pasitoro cyangwa ngo uri umukuru w'itoro cyangwa ngo uri se cyangwa uri nyina cyangwa uri inde by'ubwanjye ni ko uteka avuze uyu muntu uyu muntu ni wa wundi yose yavuze ngo narembo uri kuzimu uyu nguyu ntabwo yamushora umwami uwiteka aravuga ati dore by'ubwanjye ngiye kubaririza intama zanjye nzishaka uko umwungeri ashaka umukumbi we mu gihe ari mu ntama zatataniye niko nzashaka intama zanjye nzirokore nzikuye ahantu hose zatataniye mu munsi w'ikibunda n'umwijima kandi nzazizana nzikuye mu mahanga nziteranirize hamwe nzikuye mu bihugu nzazizana nzigeze mu gihugu cyazo bwite nziragire ku misozi ya Isirayeli iruhande rw'imigezi ntatuwe hose ho mu gihugu nzazigira mu rwuri rwiza kandi ikiraro cyazo kizaba mu mpinga y'imisozi ya Isirayeli mbabaze ikibazo abungeri bagawe bakavanwa ku nshingano ntabwo umurimo wabo ukorera muri Isirayeli mbare mu nshuzi ikibazo ni ukorera muri Isirayeli siko bimeze ni ukorera muri Isirayeli nabwo ijambo ry'Uwiteka ratubwiye ngo n'igihe Imana yagaruraga intama zayo umurongo 13 kandi nzazizana nzikuye mu mahanga ziteranize hamwe nzikuye mu bihugu nzazizana nzikuye mu gihugu cyazo bwite ziragera ku misozi ya Isirayeli iruhande rw'imigezi n'ahantu hose ho mu bihugu kubera izihe mpamvu ni ukubera ko nk'uko ibyanditswe bitubwira ibyavuzwe n'Imana niho bibitse nta yandi masoko zanywaho nta rundi rwuri zarisha ni Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi nzaziragira mu rwuri rwiza kandi ikiraro cyazo kizaba mu mpinga y'imisozi ya Isirayeli nibwo zizarara mu kiraro cyiza zikarisha urwuri rwiza rwo ku misozi ya Isirayeli by'ubwanjye ni byo uziragirira intama zanjye kandi nziruhure umwami uwiteka avuga reka iyi mirongo nyisubikira ibintu Imana igira ariko reka tujye kureba ukuntu Imana ibigenza kandi mu buryo buri kiriya uko dukwiriye kwitwara muri iki gihe mu gihe ibyaha by'i Babuloni bikorerwa mu itorero ry'Imana turebe ukuntu tugiye kubyitwaramo ku Isirayeli mu gihe cya Yesu yari imeze noneho nitumara kubireba turebe ngo Yesu muri icyo gihe yitwaye ate n'intumwa zabyitwayemo zite bandi mwe Denise ari guhariza duhaye reka turebe dusome amagambo aboneka mu gitabo tubifuzwa ibihe byose nanditseho paji ariko n'uwifuzwa byose paji ya 20 yandike n'abandi bagiye kuyandika ariko n'uwifuzwa byose paji ya 20 cya gitabo cy'itorero cya mbere handitswe ngo ab'Imana yari yarahamagariye kuba inkingi n'isoko y'ukuri bahindutse abahagarariye Satani ibi bintu byari byoroshye mumbare mumbwire mu gihe cya Yesu murabona ibintu byari byoroshye Yesu umwana w'Imana ni n'abigishwa be n'abantu bakoreraga Imana kuvuga ngo bagiye gukora mu ishyanga aho pastor aho umuyobozi wa general conference aho inama y'itorero ibyanditswe bivuze ngo bahagarariye Satani umuvandimwe arambaje ngo ni chapitre ya kangahe numba chapitre ya 3
ijuru cya gatatu bifuzwe byose nanibukane cyangwa ya kabiri sinibuka kereka mbimebyi ndaza kubibarebera ndabiguha cyangwa n'undi yabireba akabyereka muri komantere akagusubiza baratubwira ngo ab'imana yarahamagariye kuba inkingi n'isoko y'ukuri bahindutse abahagarariye satani bakora muri satani yifuzaga ko bakora bakora icyuje izina ry'imana abisi bayibona nk'itegekesha igitugu mbese n'uyu munsi abavuga ko bahagarariye imana batwaje ubwoko bwayo igitugu shapitire ya gatatu abatambyi bakoraga mu buturo bwera bari barateshutse ku by'umurimo wabo wasuraga ntibari bakirenza amaso ibitambo ngo barebe uwo bishushanya mu gutamba ibitambo basaga n'abakina ikinamico ibyerejwe imana ubwayo yitoranirije byahinduye byo guhuma ibitekerezo no kunangira imitima ngiye kubabwira ikintu gikomeye cyane mbere yuko nsubira nteruro nashyize mu mukara ibyejwe imana ubwayo yari yaritoranyirije byahinduwe ibyo guhuma abantu imitima ibyo guhuma ibitekerezo no guhuma abantu ibitekerezo no kunangira imitima ngiye kubabwira ikintu ariko ngiye n'ubuhamya bwanjye ku giti cyanjye buriya abantu iyo bavuga yuko batujya mu rusengero buri muntu wese ajya amenya impamvu ye ku giti cye ariko pe hari igihe uhanyanyaza bitewe n'ahantu ugiye nigeze kubabwira abantu bamwe twigeze kwigana nari i Nairobi ndi mu rugo rw'umuntu wari watwakiriye yari umuntu w'umuneri ariko amenya ko turi abavugabutumwa b'abadivanisiti ku isaha twumva twe turajya gusenga mugenzi wanjye turi kumwe murabyibuka ubona bibwiye ubushize twari tugiye mu mavuna i Brazzaville nari ndi kumwe n'imvarimwe nzaramba turavuga tutari ko niko byaje kutuza mu bitekerezo iyo tuza kuruhukira isabato hano hantu mu rugo rw'uyu mubyeyi ntitujye ku rusengero ariko kubera ko uwo muntu atari umwizera kandi ikibazo yatubwiye niyo byavuyemo aratubwira ku rusengero ku isabato baranjyana muvandimwe murabyibuka icyo gihe nabwo ko yari yarwaye aranjyana tujya gusenga mu rusengero ni insengero ziba zubatse neza za miliyari nyinshi ariko mbabwije ukuri naricujije nicujije impamvu ntasengeye mu rugo ngo n'uwo mubyeyi tube twasenganye kuko natekerezaga uwo mubyeyi utari umudivanisiti nazanye muri urwo rusengero n'ibintu ndi kuhabona buriya hari abantu bo mu yandi madini nubwo baragize ibyago by'uko hari umucyo batazi ariko mu mitima yabo baba bashaka imana mu mitima yabo bakurikije umucyo muke bakiriye baba bakunda imana ngira ngo namwe murabizi numvise nicujije rero buriya buri muntu wese ntazabitware mu kigare buriya n'ubwo n'umuntu atajya ku rusengero hari abantu baboneye ishyano ariko niba umuntu atajya ku rusengero bikemera nta murongo tuzi ntuze kuza kugushyiraho uretse ko turi buze kureba umurongo Yesu yashyizeho n'intumwa ze aba ariho dukurikiza ariko rwose pe hari urusengero ujyaho nakuko agake wajyanyemo kakakuvamo ukava mu rugo ushima imana wumva isabato ari isabato yerewe uyiteka ntabwo mbabeshya ntabwo ngo ngere ubuhamya bwanjye mbihereye birasa ko umuntu abana n'imana imana ibyo mbibabwira icyo ubuhamya bwawe mbohereye baravuze ngo ibyerejwe imana ubwo yari yaritoranyije byahinduye ibyo guhuma ibitekerezo no kunangira imitima kuko bazakubwira yuko basomeye bibiliya bakubwira bati twaririmbye indirimbo zo guhimbaza imana ibintu imana yari yarashyiriyeho kugira ngo ukize imitima y'abantu kandi dufite kubahuma amaso no kubanangira
reka ari ku Yesu yabigiye iyi gahunda yose yagombaga gukurwaho ngo iyi gahunda yagombaga kugenza ite abavandimwe badukurikiye wenda bari no gukora kandi kazi hari igihe vuga ibitabo n'amapaje ni mubifuzwe ibihe byose mubifuzwe byose mu cyiciro cya gatatu muri cya kindi cya mbere cy'itorero ni kuri paje ya 20 hari umuvandimwe watweretse ko verisiyo ya 2018 ari paje ya 27 wenda ndabona bagiye kugira komantere zitandukanye babagira reka nabwo ni na muri bibiri mubonye nawe ko igihe cya Yesu nabo ntibyari byoroshye urugero ndashaka ko tubifatira kuri Yesu mu gihe cya Yesu ntibyari byoroshye byari bimeze neza kuko muri Yesu yabayeho mu gihe ari Roma yayoboraga isi uyu munsi ni Roma ikiyoboye ariyo mahame Satani yayoboraga icyo gihe yaragura ishyanga ry'abayuda uyu munsi niyo yigaruriye abavuga ko ari ubwoko bw'Imana reka twige noneho turebe iyi gahunda yose yagombaga gukurwaho gahunda yagombaga gukurwaho ni iyi igasimburwa n'iyi iyo nshyashya yo yagombaga gukora mbese ibibazo si byiza ko kubyibaza ibibazo mpamvu atari byiza ko tubyibaza kuko baratubwiye imana ntiyari ikibasha gushyikira umuntu binyuze muri ubu buryo iyi gahunda yose yagombaga gukurwaho ni gahunda zagombaga gukurwaho none turebe gahunda yagombaga gukurwaho ni iyihe yasimburwa ni iyihe kandi iyo nshyashya yagombaga gukora gute bwatubwiye ngo ibyejejwe imana ubwayo yari itoranyirije byahinduwe ibyo guhuma ibitekerezo no kunangira imitima imana ntiyari ikibasha gushyikira umuntu binyuze muri ubu buryo ni ubuhe buryo reka duhere muri kiriya gihe tubanza dukurikizeho no muri kino gihe cyacu uburyo bwagombaga kuvanwaho ni sisiteme y'ubuturo bwera ni gahunda y'ubuturo bwera y'abatambyi bari barangije kandi niyo imana yakoreshaga ishyikira umuntu ibyari ibishushanyo reka nongere mbivuge muri ubwo buryo nimbivuga mu buryo bwahuranije nibwo buri buze kuza kubyumva imana ntiyari ikibasha gushyikira umuntu binyuze muri ubu buryo ubona imana ishyikira umuntu binyuze mu buhe buryo imana ishyikira umuntu binyuze mu kubwiriza ubutumwa bwiza buriya n'abatambyi mu buturo bwera nta kindi kintu bari bashinzwe ni ukubwiriza abanyabyaha ubutumwa bwiza reka dusubire muri bibiri abaroma 15 abaroma 15 murongo wa 15 wa 16 tuhasome n'undi nyamara muri uru rwandiko abaroma 15:15:15 ndi gusoma nyamara muri uru rwandiko hamwe na hamwe nabandikiye ntabobera tubibutsa kuko ubuntu nahawe n'imana yuko ukwiriye umukozi wa Yesu Kristo abanyamahanga wo kubagaburira ubutumwa bwiza bw'imana nk'umutambyi abatambyi nabo bari bashinzwe kwigisha abantu ubutumwa bwiza ariko bo bakoresheje ibishushanyo byo mu buturo bwera bari bashinzwe kugarura buri hantu ubutumwa bwiza none muri uyu murimo imana yashinze abatambyi ntabwo imana ntiyari ikibasha gushyikira umuntu binyuze muri ubu buryo iyi gahunda yose yagombaga gukurwaho reka mbabwire ukuntu Yesu yaje kuyivanaho Yesu abonye yuko adashobora gukora muri iyo sisiteme ngo abwirize abantu ubutumwa ntibyari yunge n'imana Yesu yakoze intumwa 12 ngiye kubaza ikibazo ngiye kubabaza ikibazo Yesu amaze gutora intumwa 12 mu byo zakoze kuko imana tugiye tutari gishobora gushyikira abantu binyuze mu mikorere y'abatanu Yesu atora intumwa 12 n'abigishwa 70 kandi kugira ngo murebe ukuntu imana iri siriyasi yari imaze kwanga umurimo abo bantu bakoraga igatora abandi Yesu yatoye intumwa 12 mu mwanya w'abakuru 12 b'imiryango ya Isirayeli
akura abigishwa mirongo irindwi mu mwanya w'abakuru mirongo irindwi bari bagize urukiko rukuru rw'abayuda. Bivuze ngo ba bandi yari icishijemo akarongo. Ibyo bivuze iki? Umurimo wo gushyikira umuntu, umurimo wo gukiza umunyabyaha, ntabwo Imana yongeye kuwukorera mu gitambyi yari isigaye iwukoresha abigishwa ba Yesu na Yesu. Ibintu tubyumve, ibyanditswe bigera bitubwira. N'ikimenyimenyi kugira ngo mubyumve. Abafarisayo nabo ntabwo bahagaritse gukora amavuna. Bahagaritse gukora ivugabutumwa. Inyandiko itubwira muri Matayo 23:15 ngo muzezwe umusozi no mu ihamanga no kugira ngo yirutse abamwe nkugebye n'umwana wo kurimbukira igihinomo. Muri iyi sisiteme yari iteye gutya, Yesu amaze no gutora abigishwa intumwa 12 n'abigishwa 70, imikorere ya Yesu we wabaga mu ishyanga rya Isirayeli utaragiye ngo aturanye irindi shyanga, ahubwo agakomeza kurikoreramo umurimo ariko adafatanyije nabo. Imyifato ya Yesu muri ibyo bintu yabaga imeze. Mukeneye kucyumva neza. Muri ibi bintu tubonye, abatambyi aho kugira ngo babe bahagarariye Imana basigaye bahagarariye Satani. Sisiteme y'imikorere yabo, aho kugira ngo ihuze umunyabyaha n'Imana, ahubwo yahindutse yo guhuma abantu no kubanangira imitima. Sibyo? Yesu nawe ntiyigeze akora n'iyi sisiteme y'abafarisayo, ntabwo yakoranye nayo. Ariko nta rindi shyaka agiye gushinga. No mu mirimo naza kuza kubasomera muri Bibiliya texte yanditse mu mirimo abigishwa bari bashinzwe igihe baturangwaga na Yesu, ntibigeze bazungura imihango n'imigenzo abafarisayo bakora. Ntibigeze bayizungura. N'ikimenyimenyi mubyibuke neza, Yesu yakijije umuntu aramubwira ati genda wiyereke nde umutambyi uturi ituro ryategetswe na Mose. Iyo mihango irebana n'ibyakorwaga na Mose, ibyo byari ndaza kubasomera. Ibyo ngibyo byategetswe na Mose. Yesu yakizaga umuntu akamubwira ati genda i Yerusalemu kuri tu. Kandi mwibuke iki kintu kugira ngo wumve ukuntu ibintu bya Yesu byari Siriya. Intumwa 12 zagiraga isano yari ishinzwe gutera inkunga umurimo Yesu n'abigishwa bakora. Bakiraga amatoro n'impano z'ubushake, inkunga abantu babaga babateye nibyo bakoreshaga mu murimo wabo no mu gufasha babaga bababaye igihe babaga babona ko ari ngombwa. Ariko ibirebana n'ibindi byakorwaga i Yerusalemu, umuntu yakijijwe na Yesu mugatika. Reka dusome muri Luka 4:15-23. Iri somo nararikunze cyane, birerekana uko dukwiriye kwitwara. Nakoresheje aya masomo cyane cyane ahereye kuri Yesu, kuko Yesu niwe cyitegererezo cyacu. Yesu ni cyitegererezo cy'abantu be uhereye kera kose ukageza iteka ryose. Denise aratubwiye ngo Yesu yababwira gutura abaturanyi kugira ngo ahari ngo batambyi nabo bihana. Mureke njye kuvuga ngo ahari dukekeranye tubyibonere. Reka tuvuge ibyo Yesu yavuze. Nanjye ndi kwirinda kuzanamo amagambo yanjye, ahubwo nabasomera icyo ijambo ry'Imana rivuga. N'ibihamya by'umwuka w'ubuhanuzi. Nibyo koko hari umugambi Yesu yabaga afite, kandi iyo biza kuba byiza bari kwihana nabo ubugingo bwabo bugakira. Reka turebe Luka 4:15-23. Ab'i Nazareti bashaka kwica Yesu. Ajya i Nazareti iyo yarerewe, umunsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye, arahagarara ngo asome. Mu gitabo cy'ubuhanuzi Yesaya arakibumbura, abona igice cyanditswemo ngo umwuka w'Uwiteka ari muri jye, ni cyo cyatumye ansigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa n'impumyi ko zihumuka, no kubohora ibisenzegeri, no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriyemo imbabazi. Amaze kumva igitabo gisubiza umurinzi w'inzu aricara. Abantu bose bari mu isinagogi baramutumbira.
nuko atangira kubabwira ati uyu munsi byanditswe bisoye mu matwi yanyu. Bose baramushima batangazwa n'amagambo meza avuye mu kanwa ke bati mbese aho uyu siwe mwene Yosefu? Arababwira ati ntimuzabura kunshira uyu mugani muti muvuzi wivure. Kumvise byose kwakoze Kaperinawumu bikora nino mu mudugudu wanyu. Arababwira ati ndababwira ukuri yuko ari nta muhanuzi wemerwa iwabo, ariko ndababwira ukuri yuko hari abapfakazi benshi mu Bisirayeli mu gihe cya Eliya, ubwo ijuru ryakingwaga imyaka 3 n'amezi 6 inzara nyinshi igatera mu gihugu cyose. Nyamara Eliya ntiyatumwa kuri umwe muri bo, ahubwo atumwa ku mugore w'umupfakazi w'i Sarefati mu gihugu cy'i Sidoni. Kandi hariho ababembe benshi mu Bisirayeli mu gihe cy'umuhanuzi Elisa, nyamara ntihakizwa n'umwe muri bo keretse n'Amani w'Umusiriya. Abo mu isinagogi bose babyumvise batyo bajya mwinshi, barahaguruka amwirukana mu mudugudu mugeza ku manga y'umusozi batuyeho, bashaka kuyimutembagazamo ariko bacamo aragenda. 31 ni ukuvuga ngo mubyumve neza, Yesu agiye i Nazareti wabo, yinjira mu isinagogi, yinjira mu rusengero, ababwirije kubera ko Yesu yagombaga kubabwira akerekeza ubutumwa ku kibazo bafite kugira ngo nabo bihane, ariko barinangira banga kwihana bakamwica bacamo aragenda. Yesu ashatse kumwica nazi wabo i Nazareti yigira i Kaperinawumu. Aramanuka i Kaperinawumu mu mudugudu w'i Galilaya, abigisha ku isabato. Batangazwa no kwigisha kwe ko ijambo rye ryari rifite ubushobozi. Nuko mu isinagogi harimo umuntu utewe na dayimoni, atakambira Yesu ati ayiwe duhuye he Yesu w'i Nazareti uje kuturimbuzura uwera w'Imana? Ikibazo nk'iki, Yesu bamwirukanye i Nazareti mu rusengero bashatse kumwica, Yesu atangira kwigisha ntazajya umusubira mu rusengero. Yavuye aho bamwanze, ageze ahandi kandi ni Kaperinawumu baje kugira ngo baramwanga. Ni uko mbahaye amasomo make make, baje kugira ngo baramwanga naho arahareka. Mwarabisomye, nabizi ko benshi muri mwe mwabisomye. Nongere mbasubiremo iri jambo, uretse ko ndibuze kurisoma hepfo mu byanditswe. Igihe cyose hari umuryango ugufunguriwe, si wowe ugomba gushyiraho urusika ngo ntabwo nzajya mu rusengero. Niba hari abantu ugomba kwakiriza imitima, niba hari ubutumwa bwiza ugomba kuhigisha, ugomba kugenda ukababwiriza. Niba kwanga ntuzasubire ko nusubire ukabihatiriza, bazakwica. Yesu yavuye aho bamwanze ajya aho bamufungura imiryango. Byaranangaje cyane. Hari umuntu uretse ko atari umwe abantu mbese nibuka guhamagara ugasanga umuntu bari bamugize umukuru w'itorero ahantu ku rusengero, yari ahawe umwanya wo kugira ngo ababwirize ubutumwa bwiza ukanabusobanukiwe, ariko agahita asezera akegura ngo ubungubu igihe cyo gusengera mu nsengero ngo cyararangiye. Uretse mu mutwe wawe uvanye kandi byanditse ni niba barakwanze reka bareke, kuko na Yesu ntigeze ahatiriza. Icya kabiri gira ngo amagambo utagira ugira rusange, nabahawe na bwanjye ku giti cyane ngiye mbona n'abandi bagiye babyandika, nawe niba waragiye ku rusengero ukajyaho rimwe kabiri gatatu nubwo utaba ugiye kwigishayo, ariko no kugira ngo wumve ukuri guhomba ukomeza kugendera mu mihango ngo hani ku rusengero. Niba uri kuhahombera utari kuhungukira kurwana n'iki? Kuko hari abantu batsimbarara ku bintu cyane ngo ni ku rusengero, ngo ni mu itoro ry'Imana, kubabwiriza ukabahombera bive mu byiwe. Ubungubu ngiye kugira ngo mbarutse cumi n'irindwi ku isaha ikahantu nkajya gusenga kugira ngo nasubirayo, urahiye ntaho najya, kuko hari ibyo nabonyeyo ntabwo ari amabwire bambwiye. Bantu wa mugani we nawe ayiti mu kodujo buri nyagatatu haja 1980 Imana ishaka ko dukoresha ubwenge yaduhaye kandi ishaka ko dushyira mu gaciro. Ibihe bihindura ibintu kandi bashobora kugira isano ibintu bigira. Niba ahantu uri kubahumbira kuko ukomeza kuyisirisa, ariko niba bafungura imiryango bakavuga bati wabonaga ibibazo barimo kuko bati unatubwirize kuko ntajya ngo ubabwirize.
niba ufite ubutumwa bwiza ugomba kubabwiriza. Mateyo 23 muzahasoma, ni hahandi Yesu yavuye mu rusengero akababwira ngo inzu yanyu muyisige ari umusaka. Reka turebe intumwa mu gihe cya Yesu, mu gihe nyuma y'icyo gihe, nyuma y'uko Yesu amaze gusubira mu ijuru. Mu byakozwe n'intumwa igice cya gatatu uhere ku murongo wa mbere n'iminota mbona nsigaranye. Ibyakozwe n'intumwa igice cya gatatu hari umutwe w'amagambo avuga ngo Petero na Yohana bakiza ikirema ku irembo ry'urusengero. Nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga. Intumwa ze nyuma y'uko Yesu amaze kuzuka, hari igihe abantu bavuga ngo Yesu amaze kuvuga ngo ngo inzu muyisige ari umusaka, ngo n'abigishwa ntibigeze bongera gusubira mu rusengero. Reka mwumve igihe abigishwa bategereje gusubira mu rusengero kuko tugiye kugisoma. Hari nyuma yo kuzuka kwa Yesu no kujya mu ijuru kwe, bamaze kwakira umwuka wera umunsi wa Pentekote. Petero na Yohana umuvandimwe famiri defonse waje mu rwego rwo kurusengero ubona bakwishisha nta jambo bashaka kuguha ubwo wababwira ute? Rero reka mabwire, ntabwo tugamije gushyira abantu mu rurongo mu bintu byo kujya kurusengero n'imbago batageramo. Abantu wagiyeho nabibabwiye ukumvaho cyangwa ukumva ufite imbogamizi. Sinamuha ngo ngeho mpamagare ngo nk'umubwiriza ngo mbaze ngo se ngo uri rusengero ngo ukore rugeho ingorane ngo bakenda kukubita bakenda kwica ngo nkomeze ngeyo ngo cyangwa mbyibure. Ni ukuri pe mwaba muyoborwa n'Imana. Mwaba muyoborwa n'Imana. Niba waragiriye ikibazo ntukomeza kwisirisimbyeho bazagukubita. Icya kabiri, ntabwo iteka ugomba kujya ku rusengero wishyize mu mutwe ko ari we bagomba kwijambo ngo ubigishe. Ibyo byose bakuza mu bwibone. Petero na Yohana bajya muri uru rusengero, ntabwo bagiye kwigishayo. Muzanabisoma, imyanda yo niyo yaremaga okaziyo, Imana niyo yaremaga uburyo. Akiza ikirema, abantu baraza barabashungera, baje kubashungera bababwiriza ubutumwa bwiza. Ariko baratubwiye ngo nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga, ariko saa cyenda bari bagiye gusenga nk'abantu, ntabwo bari bagiye kubwiriza. Ariko bageze kubera ko ari abakozi b'Imana, Imana yahaye ubutumwa, Imana ibaremera uburyo, bamaze gukiza ikirema, abantu baraza barabakikiza batangira kubabwiriza ubutumwa bwiza. Ntukajye gusenga ku rusengero wishyize mu mutwe ko ari bo bagomba guha ijambo. Ibyo bintu byari ubwibone. Nibyo ngo njye twabiburana ngo batwimye ijambo, batwimye umwanya ngo tubabwirize. Niba ufite gahunda kubwiriza, urusengero ruyoborwa n'itegeko n'imihango bya Mose, gahunda ziba zipanze. Niba ugiye batagutumiye muri izo gahunda, nta mwanya bari bubure, kandi ntuveyo utongana ngo bakwimye umwanya. Ahubwo niba ufite gahunda yo kubwiriza ubutumwa bwiza cyangwa yo gusenga, guterana, ukaba uzi ko ahantu wenda ntacyo uri buhakure, kora gahunda mu muryango cyangwa mu itsinda cyangwa mu bundi buryo Imana iri bubayoboremo. Ibintu ndi kubabwira ntabwo ari byo muhinde n'abanditsi bizera byanditsemo. Muzose no kwihamera ivuga ku itorero. Itorero, umuryango, itsinda, sijyane n'idefinisiyo batanze. Niba Imana yaraguhaye ubutumwa, Imana izaguha n'uburyo bwo kubwiriza. Kijya guhaha. Hari igihe abantu bavuga bajya bavuga amagambo rwose niyo kumva arimo kwimuka. Ubundi se nko kuba twima umwanya ujya ku rusengero udafite n'abantu gahunda no kubabwiriza ngo bakwimye umwanya. Ugomba kugira kwicisha. Niba ushaka umwanya wo kubwiriza mu rugo hawe, harahari iwawe mu rugo cyangwa niba ari itsinda ryagutumye, no mu matsinda ntabwo tujyayo nk'itsinda mugiye kubabwiriza. Icyo baguhaye umwanya urabwiriza, ariko niyo ugize umushyaho n'abagenzi bawe baba batorerwe n'undi, nawe ugatega amatwi. Ntabwo umuntu akizwa no kwigisha, akizwa no kwiga. Bavandimwe, ibintu bizirikana, kubwiriza si byo bikiza ubugingo bw'umuntu, kubwiriza ni impano.
dukoresha dukorera imana ariko ntabwo kubwiriza ari byo bikiza ubugingo bwacu natwe dukizwa no kwiga higishwa na kristo Yes, wa mugore w'umutesi pasifiki mugore w'akubyimbitse igitabo kijya kuzura mu kinya gatatu Petero na Yohana bagiye gusengera ikirema abatatu barabimenya bafata Petero muza kumeza mu kinya cya gatatu n'intumwa barabazana barabakubita umuzi ryabaye maze kubakubita abigishwa kumenya ibyabaye n'usatani hasigaye bakorera ibintu bimeze mu komisiyo guhiga intumwa za Yesu n'abantu b'Imana bari kwigishiriza amasinagogi abigishwa abizera ubutumwa bwiza bahise batangira guteranira mu miryango ibyakozwe n'igice cya kane umurongo wa 23 nuko barekuwe umurongo wa 23 abitoro babyumvise basaba Imana kubagufira Imana nuko barekuwe basubira muri bagenzi babo babatekereza ibyo babwiwe byose n'abatangi bakuru n'abakuru nabo babyumvise bavuga ijwi rirenga yahuye n'abatiri databuja niwe waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose kandi wavugiye ku kasoko k'uruza Dawidi umugaragu wawe wivugisha umwuka wera ngo ni iki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo n'abantu bagatekereza iby'ubusa abami bo mu isi bateje urugamba n'abakuru bateraniye hamwe kurwanya Uwiteka n'uwo yasize kandi koko Herode na Pontiyo Pilato hamwe n'abanyamahanga n'imiryango y'Abisirayeli bateraniye muri uyu murwa kurwanya umugaragu wawe wera Yesu uwo wasize mumenye ko ubu bumwe dusomya bwa Pontiyo Pilato na Herode hamwe n'imiryango y'abanyamahanga n'imiryango y'Abisirayeli mumenye ko iri shyirahamwe ryakozwe kandi bose iri shyirahamwe barikore kurwanya Yesu nk'uko byagenze muri mirongo dusomye ishyirahamwe rero niba utari mukaba udafitemo umwanya uzajya ugenda igihe baguhamagaye ubwirize igihe bataguhamagaye bari bari bifungiranye bari bari mu rugo niho basengeye kandi nimukomeza gusoma igihe akarengane kateraga insengero n'amasinagogi by'abayuda intumwa zajyagamo nibyo mu mahanga ntabwo ari iby'Yerusalemu no muri Atene igihe Pawulo yahageraga munsi intumwa zageraga zabanzaga kwinjira mu masinagogi y'abayuda kugira ngo abayuda bo babanze batange igihamya cy'uko ibintu babyanze ku buryo tugiye kusera abahaye abone guhindukira abanyamahanga murabizi nimukira abanyamahanga natandabona iri kwirukanka ariko reka dusome amagambo ari muze kwerekera ku musozo none imihango yemewe na bibiliya igomba gukorwa nande umubatizo ubukwe n'ifunguro ryera kusomeye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa nubwo hari ubusobanuro hepfo ibyanditswe byera bimaze kuza kuduha niko babigendaga babanzaga kujya mu isinagogi y'abayuda ntimwakenaye niko Pawulo yabigenje Eta musore mu dawiya kuzura intumwa cya 15 umurongo wa 21 haje kuvuga ikibazo cy'imihango yakorerwaga i Yerusalemu igakorwa n'Abisirayeli n'Abayuda biza kuba ngombwa ko ibyo bibazo biteza ikibazo mu itorero ry'Imana itorero ry'intumwa bakizanira mu nama i Yerusalemu mu nama y'intumwa byakozwe mu 15:21 Yakobo nk'uwari umuyobozi w'itorero umwe mu bayobozi b'itorero afata ijambo abwira umwanzuro mwiza cyane ariko ngiye gusoma umurongo wa 21 amagambo avuze arababwira ati reka mbere ko 19 nicyo gituma ku bwanjye ntegeka ko tureka kurushya aho mu banyamahanga bahindukirira Imana tubandikire ko bareka
bandikire ngo bareke ibihumanya by'ibishushanyo bisengwa no gusambana n'ibinizwe n'amaraso. Kuko yarekera kose Mose afite mu midugudu yose ababwiriza ibye bisomerwa mu masinagogi ku masabato yose. Kubera ko Abisirayeli aho bari baratatanye hirya no hino ku isi mu midugudu itandukanye bari barashinze amasinagogi, Yakobo arababwira ati mwebwe nimugende mubwirize ubutumwa bwiza iby'imihango n'imigenzo. Kuva kera Mose afite abasomera bashinzwe ibye. Kuko yarekera kose Mose afite mu midugudu yose ababwiriza ibye bisomerwa mu masinagogi mu masabato yose. Bavandimwe, ibintu by'imihango n'imigenzo ngiye kubabwira iki kintu. Abantu twiganye mu ishuri ry'abahanuzi twari turi kwiga ishuri ry'ijana n'icyenda turi kureba gahunda, hari ibintu ngiye koga ngiye kubabwira mu mutwe, ariko nimushaka kubira mu buryo bwanditse muzajya kureba icyo cyigisho kiri kuri YouTube channel y'Umugenzi Ministries. Ni ishuri ry'abahanuzi ry'ijana n'icyenda turi kureba gahunda igomba kuyobora ubwoko bw'Imana mu gihe cy'ijwi rirenga. Bibaho yuko umuntu ari umupastori abatizwa, abatiza biremewe n'ibyanditswe byera. Bibaho yuko twagiye tubibona to bibaho ryari, bibaho igihe hari impamvu yabiteye. Iyo mpamvu ishoboka ni iyihe? Hari igihe uwo mugabura wabyererwe ashobora kuba adahari ataboneka. Icya kabiri, hari igihe ashobora kuba yaboneka ariko sisiteme z'abantu zishyiraho amananiza kaboneka muri Bibiliya. Ni abankurugero nk'umuntu bya covid niwe wavuze ngo umuntu wizeye ubutumwa bwiza kugira ngo abatizwe ngo agomba kubanza kwikingiza, kandi uwo muntu w'Imana ntabyemera. Ntabwo ibyo bibazo yuko ushaka amazi abura kubatizwa wa mugani wa Filipo n'inkoni. Ariko igihe cyose nta zindi mbogamizi zihari, ntabwo umuntu abyibwira mu mutwe ngo nuko ari umuvugabutumwa watangira abatiza abantu. Ndaza kubasomera amagambo ari hepfo atugaragariza gahunda iyobora b'Amerika ku birebana n'uko twarabibonye. Igihe nawe kera ari muri Australia yashingije umuhungu we, bari bagiye kuhashinga itorero ari ahantu hashyashya. Kubera ko nta n'uburyo bw'urugendo bworoshye bwari buhari, ibice bari baherereyemo nta hantu pastor w'abadivanisiti yari ari, hari kilometero zirenga 1,500. Iyo ntera abantu bamenyere kugenda ingendo murumva ukuntu ari, ni nko kwambukiranya n'ibihugu kwambukiranya n'ikindi. Bihanya by'ukuntu umuntu ashobora kubatiza atari umupastor cyangwa umuko cyangwa ifunguro ryera kwabize muri icyo cyiciro, ntabwo ndigarukeho cyane. Ushobora kujya ku kigana kibarangiye. Icyo gihe umuhungu we na wayiti yashatse gushingirwa kandi nta pastor w'abadivuhari. Muziki nene uti yakoze. Icyo gihe basengeraga mu rusengero batizwaga n'umupastor niba batizaga mu rusengero umupastoro idini rye ryarusengeragamo cyumweru, noneho bari n'abayiti bakamutira ku isaha bamateraniye. Intore itegiye kumuhamagara araza ashingira umuhungu we n'umufiyanse we. Ubwo bukwe bubera mu rugo, ntabwo bwabereye no muri urwo rusengero. Apfa kugira ngo wumve yuko ibyo bintu bitarusanyije na gahunda. Icya mbere, Ena wati ntabwo agiraga umwana umwe wonyine, yari afite abahungu babiri, undi wese uko byagenze. Icya kabiri, n'umwuzukuru igihe yakoraga ubukwe igihe yashyingirwaga siko byagenze. Kugira ngo mwumve neza yuko igihe hari sirikontakiti zituma ibintu bidashobora gukorwa nk'uko byakorwaga, ibyo bintu birumvikana. Ntabwo Imana ihambira abantu. Reka mbahe urundi rugero. Mu bukwe bwa Ena wati na James White murabizi ko bwabereye mu rugo, ariko muzi icyo gihe ukuntu byari byagenze. Amatoraji protestanti yari yaraciye abantu bose bemeraga ubutumwa bwiza bwo kwesa agiyemuga mwarabisoma. Impamvu ibi mbivuze ni ukubera iki? Birababaje cyane njye no kubasomera mu kanya. Ku bantu bavuga yuko bizera ubutumwa bwa Marika wa gatatu, kubona bafite imikorere igawa, bafite ibintu birimo umwanda kandi byanduye, kandi uburyo bwo kubikora neza buhari, ibyo bintu ntabwo Imana izabishyigikira. Reka mbahe urundi rugero rwanditse mu gitabo cy'Isamweli ko
medical ministry aho rero tegi agaragaza numba n'icyo cya 12 batari kuri page ya 12 wo mugiye abana bima bazabakuriwe mu buryo bwose bwo kurindwa n'amategeko y'isi n'ubufasha bwose za leta z'ibihugu zo kwisi zabahaga imana kandi bamaze kwakira umukara mu mvura yitumba baranditse ngo imana izahagarika uburwayi bwose bw'umubiri kuri abo bana bayo ariko uyu munsi nutirinda uzarwara nureba nabuzana ntabuzitwa icyo gihamye kubera iki ubu uracyashobora kuba wajya guhaha wajyaza kuba wakwivura cyangwa ukivuza n'ibindi rero no mu bukwe no mu mubatizo ku ifunguro ryera igihe bishobora gukorwa n'abari babishinzwe nama naniza yandi babizanyemo anyonje n'ibyanditswe byera n'utabikora utyo urabunyonje n'agahungu nta bintu umuntu agomba guhimba ukwe niwe yakoze ukwe muri Australia kubwira iyo mpamvu siko yakoze ubundi muhungu yabari muri Amerika siko umwuzukuru we yabigenje minota mbwiye ngo nze kurenzaho ya minota n'ubundi mwari mwarengejeho ndabona nsigaye nsigaje minota 10 reka twihute mu cyigisho kugira ngo dukoreshe n'igihe neza ndengejeho nyine yayindi mwaje gutwara dutangira reka dusome aya magambo Imana ishaka ko dukoresha ubwenge yaduhaye kandi ntabwo dushyira mu gaciro ibihe bihindura ibintu kandi bashaka no guhindura isano ibintu bigirana byumvikane neza hari ibihe ibintu bidashaka gukora uko byari bituwe bikora ibintu bigahinduka ndabona umuyobozi ambwiye yuko gahunda ambwiye ko nsigaje minota 15 ibyakozwe n'uwa page 47 ibintu turi kwiga ahangaha biri kuza bikemura bisubiza ibibazo dufite kwebwe ubwacu n'abandi hirya no hino kandi gushima imana tugusabira nuko baruzi kandi nta muntu ndi gutegeka ngo abyitwaremo gutya kwakira ijambo ry'imana imitima yizeye kandi imana iduha umwuka wayo wera atuyobore iri jambo ryo rizaducira urubanza kwishingira kwizera kwacu nibyo dukora byose kwe kwizera amazi atapfuye kikintu naza kukibabwira bavandimwe reka nimanze gusoma iki gihamya bwo tugomba kwitondera muri kino gihe manze gusoma iki gihamya ibendera ry'ubwisanzure mu kiyobokamana ryazamuwe n'abatangiye itoro rivuga ubutumwa bwiza afatanije n'abahamya b'imana mu binyejana byahise muri iki gihe cy'intambara iheruka nitwe ryaragijwe iryo bendera inshinga kwita kuri imana ikomeye ifitwe n'ab'imana yahaye umugisha wo kumenya ijambo ryayo ugomba kwakira iryo jambo nk'umuyobozi w'ikirenga amen imana ihabwe icyubahiro tugomba kwakira iryo jambo nk'umuyobozi w'ikirenga niyo mpamvu vandimwe umuntu wese uzaza kugira inama ku mikorere n'imyitwarire yawe kubwira handitswe ngo ujye ubanza utekereze kabiri mbere yo kumuhakana aho umuntu w'imana atari kubwira ibintu by'imihango n'ibitekerezo bye akubwira ngo dore handitswe ibi ngibi ni bya bindi byose yavuze ngo ibyo muzahambira ku isi no mu ijuru uzabihambiriwe ngo nibyo muzahambira uzabihambira umuntu uzakubwira ikintu akubwira handitswe ngo ukakirengaho uwo muntu azatangaza n'umuvumo kandi umuvumo uzavuga atari ukubera we ni ibyanditswe byera handitswe sasanga umuntu uza kumubwira gitemo cyangwa imana yambwiye ngo umubwire handitswe tugomba kwakira ijambo nk'umuyobozi w'ikirenga tugomba kwemera ubutegetsi bw'abantu nk'ubwashyizweho n'imana ibi ngibi birananditse no muri bibiliya mu nzira ariko Pawulo yagiye yandikira abaroma n'abandi
tugomba kwemera ubutegetsi bw'abantu bwashyizweho n'Imana kandi tukigisha ko kumvira kwabo ari inshingano yera ariko mu gihe amategeko ya leta nyonje n'iby'Imana itegeka tugomba kumvira Imana kuruta abantu uyu ni umwanzuro utagora gusa umva ukuntu iyi statement ivuga ibyanditswe biratubwiye mu gihe amategeko ya leta atanyuranyije n'ibyo Imana idusaba kubera ko ubutegetsi bwashyizweho n'Imana ariko dusoma ibintu ubutegetsi bwa leta budusaba mu gihe tutanyuranye n'ibyo amategeko y'Imana dusaba kumvira ibyo ubutegetsi budusaba tugomba kwigisha abantu ko ari inshingano yera ariko mu gihe amategeko ya leta anyuranyije n'ibyo Imana itegeka tugomba kumvira Imana mwumve iki kintu impande gifite uruhande rwa mbere nuramuka hari ibyo leta isaba ukanga kubikora utasagaje aho binyuranyije n'amategeko y'Imana uzaba ukoze icyaha sinzi niba nkabije muri statement ariko ngiye muri ibyo nsomye niko bimeze mureke mbabwire impamvu ubu dufite abantu munyihangane ndavuga ibintu mu buryo bwahuranije kubera ko hari ibintu nyine umuntu aba agomba gucana no kugira ngo izina ry'Imana ridatukwa kandi ibintu by'Imana bikorwe mu buryo bwiza hari ibintu byanduye n'amanyanga ubu dufite abantu badashaka kujya gusezerana muri leta sivile mu butegetsi bwa leta bafite basaba kwikingiza batazaba gusezerana ku isabato nta kindi kintu icyo ari cyo cyose Imana bari bwite ariko bakanga ibintu ngo byarangiye ibintu byarangiye n'ibikikaho ngo ariwe ushaka kurangiza ubugingo bwawe niba ibintu amategeko ya leta asaba bitanyuje n'amategeko y'Imana ikiguzi byagusaba cyishyure bigendere kereka nugaragaza kuko byagiye bibaho kaga nawe ntabwo ari inkuru mbarira kujya mu murenge mu minsi yatambutse cyangwa kujya muri komine niba n'uyu munsi hari ibihugu bikirimo simbizi ariko iyo mpamvu yumvikana umuntu bagura kugira ngo tugusezeranye ugomba kubanza kuba wayikingije nta muntu ushobora gushuka nta n'uwo ushobora kugira inama ngo najye aho niba ibintu wenda biri gucanya amategeko y'Imana ubwo ntabwo ufitira kugira ngo ibintu bibe byakorwa utishe amategeko y'Imana ni nk'utaka wica y'abantu y'Imana rero ariko niba iby'amategeko ya leta asaba bitanyuranyije n'amategeko y'Imana nutabyumvira uzaba ukoze icyaha ibintu abantu murimo ngo muri gusezeraniza abantu bazajya gusezerana mu murenge babwire ibintu by'Imana biye ngo Imana ikoranya abantu ikoresha amahame yo gukiranuka ikabacira urubanza ikoresha amahame yo gukiranuka Imana ntirobanura abantu ku butoni kandi nita ku cyubahiro cy'umuntu cumi na karindwi kugeza cumi n'umunani ayo magambo nayabasomeye byumvikane Imana ikoresha amahame yo gukiranuka itoranya abantu ni nayo ikoresha ibicira urubanza ibintu by'amarangamutima byawe by'ibisobanuza n'abipfuye ntabwo byemewe garagaza imbogamizi ihari ku mategeko y'Imana icyo leta isaba niba idahari ubyubahirize ibintu by'abantu bo mu matsinda mu rusengero mu murenge cyangwa se ahandi njyewe ndakubwira ngo ni rwanda si mu murenge ni mu mategeko ngo gusezera amategeko kuko bose ntabwo haba imirenge cyangwa sitire ya administration imeze nk'iyo mu rwanda kandi biza abantu muri kudukurikira muri hirya no hino ahatandukanye hari umuntu umwe uri gucikagurika sinzi niba ari netiwaka ye cyangwa niba Okay. Barambwiye ngo uri kumva neza ubwo agenzura netiwaka ye bavandimwe ibi bikare neza imana ntabwo ibona kuko niyo mpamvu ndi kwishyira mu amategeko y'ubutungane arasobanutse n'iri jambo riravuga tugomba kwemera ubutegetsi bwaho n'imana kandi tugomba kumvira amategeko yabo ari inshingano yera mu gihe amategeko ya leta nyonye n'ibyo imana itegeka tugomba kumvira imana kabantu urwa kabiri n'ubu niba umaze kubona ikibazo mu by'amategeko
ategeka ugasanga hari ibyo bizatumye nkora amategeko y'Imana umbira amategeko y'Imana ari tubireke ariko niba ntacyo binyuranyije byo bintu byitondera ijambo ry'Imana rigomba kuvuga ko hirisuma amategeko yose y'Imana niko iteka avuga ntirigomba gusimbuzwa niko itoro rivuga cyangwa niko ubutegetsi bwa leta buvuga itoro rigomba gushyirwa hejuru kuruta amakamba y'abantu bo ku isi ntabwo dusaba kurwanya ubutegetsi amagambo yacu abavuzwe cyangwa yanditswe bire kwitonderwa bitaba bityo ukaba twishyize mu mwanya w'abavuga ibizatuma dufatwa ko turwanya itegeko na gahunda ntitugomba kuvuga cyangwa gukora ikintu cyose cyatuma twifungira amayira atari ngombwa dukwiriye kujya mu izina rya Kristo kwamamaza ukuri twabikijwe abantu baramutse batubujije gukora uyu murimo dukwiye kubasubiza nk'uko intumwa zasubije ziti niba ari byiza imbere y'Imana bumvira kuruta Imana ni muhitemo kuko utabasha kwiyumanganya kuvuga ibyo twabonye kandi twumvise ikiyanga cyasobanutse ntabwo tugomba guha abantu impamvu n'urwaho rwatuma bavuga yuko ari twe twica gahunda ni cyose ibyo dusabwa tunyuje n'amategeko yego wifuzwa ibihe byose aho ngaha nakoresheje paje zo muri soft 294 ariko n'icyifu cya 48 baranditse ngo kubera ko Yesu yacyahaga abanditsi ndetse niyemere n'amategeko yabo babigira urwitwazo wo kugira ngo bamubeshyere bashaka kwigarurira ubuyobozi bw'idini ndetse n'imihango yose yakorerwaga mu rusengero icyo gihe abanze bari babonye icyuho cyo kumugerekaho amakosa bashatse byose kubinyuza ku musoresha w'ingoro y'Imana nubwo Yesu yavuze yuko atagombaga gutanga imisoro ntabwo yikururiye impaka z'abayuda byerekeye icyo kibazo kuko bari kumva amagambo ye nabi bigatuma bamugerekaho amakosa yakoze ikitari ngombwa kwakora kugira ngo yirinde guteza impaka nyinshi bamwumve kugira ngo udateza urujijo usobanurwa y'amagambo niko tujye gukurikiza iki cyane kubera abigishwa be icyigisho gikomeye mu bihe byari imbere yabo hagombaga guhinduka byinshi byerekeranye n'imihango yabo mu rusengero Kristo yabigishije ko igihe bitari ngombwa bagomba kwikurura impaka bitewe no kunyonya na gahunda zashyizweho mu gihe cyose bishobotse bagombaga kwirinda guha uburyo abashakaga gusebya kwizera kwabo nubwo abakristo badakwiriye kugurisha ukuri kuko bakungana kose bakwiriye kwirinda amakimbirane igihe cyose bishobotse reka mwumve amahame agenga iri hamwe nk'uko yose bigenda ntabwo tugomba kugurisha ukuri kuko bakungana kose igihe ibyo dusabwa bitagaragaza yuko hari ihame ry'ukuri tugiye kubangamira dukwiriye kubyumvira bityo igihe hari dusabwe ibyo niyo suzuma tugomba kubanza gukora tukareba niba ibyo bintu hari ukuri bidusaba kugurisha kwasanga hari amahame y'ukuri bidusaba kumwerukira kabireka kwasanga ntayo ukabyubahiriza aya magambo yanditse mu Testimonies to Ministers and Gospel Workers page 28-29 niyo tugiye gusoreza uko ku minota bambwiye nsigajemo iminota 2 ibibazo nimukomeze mubibaze nabonye hari abari kubyandika hoste arabibika araza kubitwoherereza nyuma ya saa sita uraza gufatanya kubisubiza nibyo Yesu yemeye gutanga umusoro kuko bitari kubangamira amahame y'ukuri nta cyaha na kimwe sigiye atanga umusoro yari akoze ni ugukurikiza gahunda n'ubundi zasabaga ibikomangoma n'abana b'abami nabo utagombaga kubarizwamo ariko kubera ko nyine abafarisayo batageraga ubutabera yarabikoze reka mwumve amagambo tugomba gusorezaho ndifuza ko tuyazirikana cyane abamarayika bakorera kuri gahunda itabusanya gahunda itunganye niranga ibyo bakora byose uko turushaho kwigana ukutarusanya na gahunda y'ingabo z'abamarayika niko imihati y'izo ntumwa mbajuru izarushaho kugera ku ntsinzi mu byo badukorera
niba tutabona ko ari ngombwa gukora mu buryo bufite gahunda tukaba abantu bakorera mu kavuyo tutagira gahunda ngenga myitwarire tutagira imikorere iteguye neza mu byo dukora abamarayika bafite imikorere iteguye neza kandi bakorera kuri gahunda itunganye ntibashobora kugera ku ntsinzi mu byo badukorera badutera umugongo bakagenda bababaye kubera ko batemerewe guha umugisha imikorere y'urujijo no kuvurungana no kutagira imikorere iteguye neza mu byo dukora muri hari igihe abantu bajya babona kwigika kurya kugutsa kuri Zoom cyangwa kuri ibikinisho kuri YouTube akagira ngo umuntu wese arabitekereza gutya rikamuza mu mutwe agahita agenda agakora ibintu bavandimwe Imana yasezeranye yuko abafarisayo n'abatambyi izahoza kuragira intama zabo abizazishinga ntabwo bagomba gukorera mu kavuyo niba tuvuga yuko turi kubwiriza ubutumwa bwiza niba tuvuga yuko turi kubwiriza ubutumwa bwa Marika wa gatatu sitwe tugomba gukorera mu kavuyo nabwiye iki kintu aho kugira ngo ukore mu mikorere idafite gahunda n'umurongo ijuru ryemera ibintu byereka kuriho nubona ibintu byo kubatizwa ugiye kubikora mu buryo ibyanditswe byera bidasapoti uzabyihore ntabwo uzavuze ngo ujya mu nubona ibintu by'ubukwe no gushyingirwa utagiye kubikora ukurikije amahame y'ijuru n'umurongo ngenderwaho ibyanditswe byera byagaragaje abantu batashatse abagore cyangwa abagabo ntabwo bizabuza kujya mu ijuru uzabyihore uretse ko sino kuvuga ngo uzabyihore ndabizi baba bafite imbogamizi ni bake n'ubundi biba byakwemera ariko muvandimwe ibyanditswe biratubwiye ngo abamarayika bafite imikorere iteguye neza kandi bakorera muri gahunda itunganye ntibashobora kugera ku ntsinzi mu byo badukorera badutera umugongo bakagenda bababaye kubera ko batemerewe guha umugisha imikorere y'urujijo no kuvurungana no kutagira imikorere iteguye neza mu byo dukora ibintu abantu njye numva nagiye numva bigisha ngo umusore n'umukobwa nibakundana ngo bahite bagenda ngo bibane eva babanye ibyo bintu byemereye abantu cyangwa imana ikabibemerera mwamureba umuvurungano waba muri iyi si no mu bantu baka ari abantu b'imana bakurikije imana ngo ntimukundana ngo abantu ngo niba bakundanye ngo bahamagare umuntu wo mu itsinda ngo abasezere ibyo bintu se n'ibyari ni hehe handi byaba cyakora ushinga idini uzajya umurongo wawe abantu ntabwo bakunda imana mu mitima yabo bafite ibindi bintu bararikiye n'ibindi bintu bashaka kurutisha icyubahiro cy'imana abantu bifuza gukorana abantu bose bifuza gukorana n'intumwa zo mu ijuru bagomba gukora batabusanya n'imikorere yazo abantu bose basizwe amavuta yo mu ijuru mu mihati yabo bose bazashishikarira kugira gahunda ngengamyitwarire no guhuza mu byo bakora cy'abamarayika b'imana bashobora gukorana nabo ari ntibishoboka na gato kw'izo ntumwa mvajuru zizigera zishyigikira guhindagurika kutagira imikorere iteguye neza no kutagira gahunda ibyo bibi byose ni umusaruro w'imihati ya satani igamije guca intege imbaraga zacu gusenya umwete wacu no kubuza ibikorwa byacu kugera ku ntsinzi bavandimwe minota yarangiye reka nsomere ino somo risoza wenda dokima ndaza kuyibaha ibindi ibindi kanya muzabyisomera munsi ya 14 murongo wa 9 ninde w'umunyabwenge ariko ni gukoresha verisiyo ya KJV nabonye muri bibiliya yera yari hinduwe cyabaye ngo wakomeje KJV ninde w'umunyabwenge uzasobanukirwa ibyo uwitonda akazabimenya kuko inzira z'uwiteka zitunganye kandi abakiranutsi bazazigenderamo ariko abacumura bazazigwamo avandimwe iri somo rigaragaza umurongo weruye umunyabwenge ni inde ni umuntu wese wubaha imana kubaha uwiteka ni bwo bwenge kuva mu byari kuko inzira z'uwiteka zitunganye rero abakiranutsi bazazigenderamo abacumura bo bazazigwamo avandimwe ndabinginze
dushishikare kumenya ibyo umwami imana ishima bigenzure twe gushaka ibihamya ngo bishyigikire imyumvire yacu kwe gushaka ibihamya ngo bishyigikire uruhande tubogamiyemo rw'intege nke zacu kwihane imana izakubabarira kwihane imana izakubabarira uwiteka duha ubwenge nyakuri aduha umwuka we wera kandi akomeze akurikirane imbuto y'ijambo ryayo bibwe mu mitima yacu mu izina rya Yesu senga Imana. Data wa twese uri mu ijuru izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Niwe Mana yaturemye, niwe Mana yaduhamagaye, niwe washinze itorero ryawe kandi niwe uriyobora udushoboze kugukurikira. Woroshye imitima yacu tushoboze kwikubita ku rutare ari rwo Kristo kugira ngo twemere gushenjagurika mu mitima twemere ibyo uduhaye tujugunye kure uko twumva ibintu n'ibyo twibwira ahubwo twemere kwibuka iby'ijambo ryawe ritubwira nk'umugisha abana bawe bari hirya no hino ku isi ndakwinginze kugira ngo tubabare gukiranirwa kwacu n'ibyaha n'ibicumuro binyuze mu gitambo cya Yesu kandi tukuzaniye intege nke zacu ijambo ryawe tubwirije nta muntu ryari rigamije guciraho iteka bwo kwaruburira kutuburira no kuturarikira kukwiyegurira ndabizi ko abana bawe hirya no hino bose bafite intambara barimo mu matsinda mu miryango mu matorero ndakwinginze kugira ngo ugendere buri mwana wawe wese ufite umutima utaryarya wifuza kugendera mu mahame yo gukiranuka umubere Imana umubere igisubizo kwese tukugireho umugisha tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.